Data nyiringabo imana nziza imana ihambaye imana iri hejuru ya byose umuremyi w'isi n'ijuru utubera data kandi ni koko ntitugugereranya nka data ahubwo uri data kenshi duca mu bikomeye tukarengerwa n'ubuntu bwawe suko ari imirimo ihambaye twakoze data suko twakiranutse ahubwo n'ubuntu bwawe dukesha kuba turiho turi bazima izina ryawe rihabwa icyubahiro kandi data wemerera imitima yacu izamure icyubahiro cyawe ibyaremwe byose mu isi indimi zose zo mu isi amahanga yose avuga imirimo yawe avuge gukomera kwawe avuge ineza n'urukundo imbabazi zawe kugira neza kwawe imitima yacu uyigishe gushima kugira ngo dushime nk'uko bikwiriye abazadukomokaho bazakurire mu ishimwe kandi nabo umurage uzabe gushima twabonye ineza yawe kuva twamenya ubwenge kera tukiri insoro mu nda za ba mama ntitwari tuzi ntitwabonaga n'ibyakurikiraga ntibyari ibyacu ariko kuko uri umunyembabazi kuko uri umutabazi kuko uri umwami mwiza kandi kuko uri umunyembabazi wari uzi ibizaba byose maze turatoranywa tugirwa bamwe mu ishyanga ryera iryo waronse kugira ngo tubeho mu bibaho byose imitima yacu ihora ishima kuko ari byo ushaka kandi muri Kristo Yesu aho twaboneye gukira tukabonera kubaho ubuzima bwose reka natwe dufate umwanya dushime tuvuge tuti hahirwa uba muri wowe kandi inzira ze zose zikaba ziri muri wowe ndetse ntaje mu bimwoshe ibyamushuka uwo niwe ukwiriye kuba kuri wowe iminsi yose reka imitima yose ivuge ngo haleluya nimushime Uwiteka yuko ari mwiza kuko imbabazi ze zihora Uwiteka ryose ese ninde ubasha kuvuga imirimo ikomeye Uwiteka yakoze cyangwa kwerekana ishimwe ryose hahirwa bitondera ibitunganye hahirwa ukora ibyo gukiranuka ndetse iminsi yose iyo tuvuga gukiranuka suko ari imirimo myiza kuko kenshi tugerageza gukora ibyiza bikatunanira Uwiteka ukwiye kubahwa ndetse indimi zose zikavuga imirimo ikomeye wakoze kandi ubutaka burasama bumira abagome bumira umwanzi azerera mu isi ashaka abo yarigitana mu butaka kandi ibyo byose nuko yacumuye akavanwa mu bwiza yarimo isi ikagusha ishyano icyo gihe ariko uyu munsi twizeye neza ko wowe uhambaye wowe uraheraho mu ijuru uturwanira intambara nyinshi nimushime Uwiteka mwambaze izina rye mwamamaze imirimo yakoze mu mahanga yose muririmbe kandi muzamushimwe muvuga imirimo itangaza yose mwirate izina rye imitima yabasha kuwiteka bose yishime mushake Uwiteka n'imbaraga ze mushake mu maso y'iteka ryose mwibuke imirimo itangaza yakoze ibitangaza bye n'amateka ye ndetse ibyavuye mu kanwa ke byose byari byiza data urakwiriye kukura umwami kandi isi yose iravuga gukomera kwawe indimi zose zo mu isi
zature zivuge ngo haleluya ishimwe ni ry'Uwiteka imana yahera kandi mushimire mwisanzure by'imbaraga zayo mushimire by'imbaraga zayo yakoze mushime nkuko bikwiriye gukomera kwayo kwinshi mushimishe ijwi ry'impanda mushimishe nibero ninanga mushimishe ishako n'imbyino mushimishe ibifite imirya n'imyironge mushimishe ibyuma bifuza amajwi mato mushimishe ibyuma birenga ibihumeka byose bishimwe Uwiteka kuko ari mwiza data urakwiriye kandi urumubyeyi imbabazi twubwacu n'abazadukomokaho reka tuzakomeze kuvuga imirimo yawe mana undeme mu mutima wera unsubizemo umutima ukomeye none kure mu maso yawe ntumureho umwuka wawe wera unsubizemo kunezezwa n'agakiza kawe unkomereshe umutima wera Mana ni wowe Imana y'agakiza kanjye unyize urubanza rw'inyama y'umuntu nibwo rurimi rwanjye ruzaririmba cyane gukiranuka kwawe ibitambo Imana ishima n'umutima umenetse uyu mwanya turifuza imiti mitunganye kandi imiti mitunganywa n'amaraso Kristo yamenye ku musaraba umutima umenetse ushinje guriwe Mana ntuzawusuzugura n'ukuri niko akanwa kawe kavuga ugira neza isiyo ni nkuko uhishimira ubake inkike z'i Yerusalemu reka iki gitondo aya masaha twubake kandi reka aya masaha tubone gukiranuka kwawe kuko ari wowe wenyine ubasha kumenya imitima ukayirondora kandi ugahaza kwifuza kwayo Abari mwisi mwese nimuze turirimbira Uwiteka tuvugirize impundo igitare cy'agakiza kacu tujye mu maso ye dushima tumuvugirize impundo n'indirimbo kuko Uwiteka ari Imana ikomeye n'umwami ukomeye usumba ibigirwamana byose kandi data kuko ari wowe Imana yacu natwe turi abana bawe barose turi intama zo mu bwoko bwawe uyu munsi cyampa abanyumva bose bakumva ijwi ryanjye rizamura gukomera kwawe reka imitima yose uyu munsi ivuga iti nicyo gitumye tuzamura gukiranuka kwawe kandi ijwi ryacu tukarivuga rirenga Ese ninde wabasha kwiyumanganya mu mirimo yawe mwese abatuye isi ni mukoro w'Uwiteka munezerewe muze mu maso ye muririmba mumenye yuko Uwiteka ari we mana niwe watumye natwe turabe ubwo yaturema akadushyira mu isi yarazi ko tugiye kuba ibimunezeza tumuramya tumuhimbaza turi ubwoko bwe turi intama zo mu cyanya cye mwinjire mu marembo ye mushima no mu bikari bye muhimbaza mumushimire mumusingize kandi izina rye murirate kuko Uwiteka ari mwiza imbabazi ze zihoraho iteka ryose umurava we uhoraho ibihe byose ni koko Uwiteka urakwiriye ninde mu isi yose utavuga imirimo yawe kandi ninde utavuga gukiranuka kwawe kwari we wenyine wayoboye ibyaremwe byose kandi na y'umunsi ubiyobora hahirwa abagenda batunganye bakagendera mu mategeko y'Uwiteka hahirwa bitondera ibyo yahamije bakamushakisha umutima wose data reka iki gitondo aya masaha imitima yacu ishakishe mu maso hawe Uwiteka ujye unyigisha inzira y'amategeko wandikishije kugira ngo nyitondere kugeza ku mperuka umpe ubwenge kugira ngo nitondere amategeko yawe
ndetse umutima wanjye ubyitoze, uhindura umutima wanjye ku byo uhamije, ariko sikundamo ahubwo nikundamo zo kuronka ubugingo. Data, urakwiriye kubw'uyu mwanya wongeye kuduha igiciro kandi gikomeye. Reka ibyaremwe byose, reka amahanga yose avugire imbere y'abami bose, bahamishe ko uri umwami ukomeye kandi ishimwe ari ryawe ibihe byose. Maze nawe umubyeyi wacu, tukomeze kuvuga ngo intoki zawe nizo zaturemye, nizo zatubumbye, uduhe ubwenge kugira ngo igihe cyose wategetse tubashe kugitwaramo nk'uko bikwiriye. Kandi no kuri imitima yacu igoshwe ishari no kwifuza agakiza kawe, ariko niringira ijambo ryawe. Amaso yanjye amarwa no kwifuza ijambo ryawe, nkivuga nti uzamamare kuko uri umwami. Icyubahiro kibi cyawe kuko uri umwami kandi uri gitangaza, isi yose ikuramye kuko ukwiriye. Kandi ubwami bwawe buze buyobore ndetse butegeke, buganze muri twe, maze tubashe kugendera mu nzira yo gukiranuka. Icyubahiro kibi cyawe kandi ugumane natwe kuko ukwiriye. Ibyo byose iyo dusenga kandi iyo tubisaba, tuba twiringiye ko ijambo ryawe ryavuze ari ryo rizasohoza, mu izina rya Yesu Kristo watumeneye amaraso. Amen.